Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, Imana ishyize ku mutima. Ni ijambo ryiza cyane, impamvu nongeyeho cyane, nuko ryavuzwe n'Umwami Yesu. Ubwe niwe waryivugiye, kandi numvishe rinyubatse. Impamvu rije nuko hari icyo ishaka kutwigisha, kandi burya iyo duteze amatwi neza ijambo ry'Imana, hari icyo ritwungura. Hari icyo ritwungura kuko ijambo ry'Imana ni ukuri, kandi niryo rituyobora. Niryo rituyobora. Yesu ajya anezezwa cyane no kubona turisoma, turitekerezaho, kandi turishyira mu bikorwa. Imana idufashe bene Data. Rero ntabwo ari rirerire, mbere yo kurisoma reka dusenge. Mana, turagushimye kuba umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugejejemo. Iri ni ijambo rikomeye, ni ijambo ryabayeho tutarabaho, ni ijambo ryamurikiye abatubanjirije kandi bigenda neza. Natwe mu gihe cya none rero duhe guha ijambo ryawe agaciro, Mana, kugira ngo ritunge ubugingo bwacu, ritume imibereho yacu inezeza Imana. Urakoze rero kuguha uyu mwanya mwiza udushikijemo. Mana, nciye bugufi kugira ngo ushyirwe hejuru, izina ryawe Mwami ariryo rishyirwa hejuru igihe cyose, kubera ko uri Imana ikomeye. Twebwe turi abagaragu bawe, turi abakozi bawe, niyo mpamvu njyewe ugiye kuvuga ijambo ryawe nciye bugufi, kugira ngo ntaba ari njye, ntaba ari njye, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Urakoze rero, ngaho ufasha bene Data bose, kugira ngo iri jambo nibaryumva rigire icyo ribigisha, kandi bagire n'ingamba zindi bafata. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ijambo ry'Imana turisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice cya 17, turareba ku murongo wa mbere tugeze ku wa kane. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Mutwe w'amagambo haranditse ngo ibisitaza abantu. Nuko abwira abigishwa be ati, nta cyabuza ibisitaza kuza, ariko ubizana azabona ishyano. Ibyamubera byiza ni uko yahambirwa urusyo mu ijosi, akabohwa akarohwa mu nyanja, biruta ko yagusha umwe muri aba batoya. Mwirinde, mwene so nakora nabi umucyahe, nihana umubabarire, kandi nakugirira nabi ku munsi umwe akaguhindukirira karindwi ati ndihanye, uzamubabarire. Haleluya. Iri ni ijambo ry'Imana kandi ryavuzwe n'Umwami Yesu ubwo yari kumwe n'abigishwa be mu murimo. Baramubayeho akaramata, barasize ibyabo bamukurikiye, bagendana mu misozi, agenda abwiriza ubutumwa bwiza nk'uko byari byamuzanye. Abigishwa be nabo biyemeje kumukurikira nk'uko yari yabatoranije, yatoranije intumwa, hanyuma agira n'abigishwa. Abo ngabo rero bakagendana, bakagendana ibihe byose bakamuba hafi. Ni ukuvuga ngo Yesu yabaga akeneye abantu bamuba hafi, na n'uyu munsi arabakeneye. Yesu akeneye abantu bamuba hafi, Yesu akeneye abantu bamukorera, Yesu akeneye abantu bamuvugira, Yesu akeneye abantu bo kugendana nabo. Mwene Data, hitamo kugendana na Yesu, hitamo kumuba iruhande. Yari afite abigishwa agendana nabo, akagira intumwa yatoranije bagendana. Na n'uyu munsi arabakeneye, akeneye intumwa, akeneye abigishwa. Imana idusobanurire. Akeneye abamuzaho, akeneye abamwizera. Ni we nzira n'ukuri n'ubugingo. Yesu aradukeneye, Yesu aradukeneye, Yesu arashaka kutubona impande ye, ashaka kutubona tuvuga, twamamaza ubutumwa bwe, tumuvuga neza. Ibyo Yesu arabikeneye. Imana idusobanurire. Nuko arababwira ati, nta kizabuza, nta cyabuza ibisitaza kuza, ariko ubizana azabona ishyano. N'amagambo akomeye, n'amagambo akomeye. Tujya tugira ngo hari ibirushya bibayeho ubu, ubundi tuvuga ngo turi mu bihe bigoranye. Nibyo koko tubirimo, ibigusha abantu, ibisitaza, ibibabaza, ariko byamyeho, byamyeho, byahozeho na kera. Yesu arabizi, abwira abigishwa bati, nta cyabuza ibisitaza kuza,
ariko ubizana azabona ishyano. Cyo ni ikintu gikomeye cyane. Uzana ibisitaza abandi azabona ishyano. Yesu wabivuze mbese binteye ubwoba. Uzana ibisitaza azabona ishyano. Yongeraho amagambo akomeye. Yesu hari igihe yavugaga amagambo akomeye akarishye. Hari igihe yavugaga amagambo akomeye kandi akarishye, kandi akayavuga wumva rwose atari kubembereza. Hakwa kumwe yagiye mu rusengero agasanga inzu y'Imana bayihinduye iguriro, bayihinduye isoko, harya yakubise atababarira. Hari aho byageraga agakubita atababarira, hari ibyo atihanganira. Yesu hari ibyo atihanganira, hari ibyo atihanganira. Yageze mu rusengero asanze baruhinduye isoko, abo ikiboko akubita ramena. Yesu harahabasiriye, hari ibyo atihanganira. Aha naho ari kuvuga yeruye ibisitaza ntibizabura kuza, ariko hagwa ubizana uwazabona ishyano. Ayo ni amagambo akomeye. Ngo ibyamubera byiza ni uko yahambirwa urusyo mu ijosi akaroha mu nyanja, biruta ko yagusha umwe muri aba batoya. Amagambo akomeye. Abantu bazana ibitsitaza ku bandi, abantu baremerera abandi, abantu bakora ibibabaza abandi, abantu bahemukira abandi, abantu batuma abandi bava mu byizerwa, abantu bagusha abandi, abantu bahemukira abandi. Yesu yavuze amagambo akomeye cyane. Abo ngabo ngo ibyababera byiza ni uko bahambirwa urusyo ku ijosi bakaruha mu nyanja kurusha ko bagusha abantu. Ibintu biteye ubwoba, biteye ubwoba. Ayo magambo ateye ubwoba, ni amagambo ateye ubwoba. Abazana ibigusha abandi, bazana ibisitaza abandi, ngo icyababera cyiza ni ukuroha mu nyanja babaziritse n'urusyo ku ijosi kugira ngo bazikane bagumeyo. Mbega ibintu biteye ubwoba, kuba ziri ku rusyo ku ijosi ukaroha mu nyanja kugira ngo batibeshe bakanazamuka. Abagusha abandi bafite ibibazo, abashyira ibisitaza imbere y'abandi bafite ingorane. Yesu yabivuze arakaye. Ibyababera byiza abo ngabo ni uko baroha mu nyanja babaziritseho n'ikibuye kinini cyane bagahama iyo ngiyo, aho kugira ngo babuze abantu kunkorera, aho kugira ngo babuze abantu kunkurikira, aho kugira ngo bashyire ibisitaza imbere y'abantu babateshe umutwe. Abo magambo akomeye cyane ateye ubwoba. Yesu hari igihe yavugaga ibintu biteye ubwoba bikomeye. Abo ngabo badashaka abantu bankurikira, abo ngabo batinjira ahubwo bagahagarara mu muryango bakabuza n'abakinjiye kwinjira. Abo simbakeneye. Babuza abantu kwinjira mu bwami bw'Imana, abashyira ibisitaza imbere y'abantu abasimbashaka. Yesu ntabwo abashaka, birakomeye. Yesu ntabwo abakeneye. Babuza abantu kwinjira mu bwami bw'Imana, abashyira ibisitaza imbere, ibigusha, ibibazo, intambara. Abo ikibazo kirakomeye, kirakomeye ngo bakaroha mu nyanja. Ngo mwirinde, jambo rikomeye ari kubwira abe Yesu. Mwirinde, iyi ni imbuzi, iyi ni ijambo ry'Imana. Yesu ari kuvuga ati mwirinde, kubera ko bisitaza birahari, bigusha birahari, mwirinde. Mutagaragara nka ba bandi barohwa mu nyanja baziritswe n'ikibuye ku ijosi. Mwirinde, mwirinde gushyira ibisitaza imbere y'abandi. Mwirinde, mwirinde kwiyoberanya, mwirinde gutega abantu ibico, mwirinde kugusha ubwoko bw'Imana. Mwirinde, mwirinde, Imana igutabare. Ngo mwene so nakora nabi umucyahe. Oya, iki cyo ntabwo abantu bakicyubahiriza cyane. Umuntu arakosa abandi bamureba bagatinya kuvuga, bagatinya gucyaha, kubera ko
barareba amatitre baramureba akomeye aragaragara nk'umunyacyubahiro n'umukire se hari ibyo atanga bikomeye cyane mu rusengero uwo yakora nabi ntibamucyashye ariko Yesu ari kuvuga ngo mwene so nakora nabi umucyahe ni uburenganzira umucyahe nihana umubabarire Imana ishimwe nihana umubabarire bene data twijye gutanga imbabazi umubabarire kandi nakugirira nabi ku munsi umwe akaguhindukirira karindwi ati ndihannye uzamubabarire iri jambo ririmo gutanga imbabazi mwene so nakosa ubucyashye mwereke inzira mwereke ko ibyo arimo atari byiza ntabwo ari byo mwereke inzira mucyahe have sigaho wirengera wikabya garukiraho mucyahe nihana umubabarire tanga imbabazi gira umutima w'imbabazi nawe wakosa nawe byakubaho ntabwo uragera ugatana gatera ibuye tanga imbabazi rero tanga imbabazi Yesu yaratubabariye twese atugirira imbabazi twari abanyabyaha aremera aradupfira yaratubabariye mwene data iga gutanga imbabazi iga kubabarira ni byiza kuko nawe warababaye we kandi nutababarira nawe ntuzababarirwa ijambo ry'Imana ko rivuga nimutababarira bene so nawe Imana ntabwo izabababarira si ikibazo gikomeye nyamara abantu ateye ubwoba nitutababarira abaduhemukira natwe Imana ntizatubabarira si ikibazo njye nahitamo kubabarira nanjye nkazibonera imbabazi Imana yacu ishimwe iri ni ijambo ry'Imana ririmo amagambo akomeye twirinde gushyira ibisitaza imbere ya bene data ikindi mwene so nakosa umucyahe ikindi wige gutanga imbabazi ni ibintu bisobanutse wige gutanga imbabazi bene data Imana ibaha umugisha iri ni ijambo ry'Imana Yesu ari kuducyamura Yesu ari kutwigisha ibi nibyo bidutunga iyo tubyemeye tukajya mu murongo wabyo tugira amahoro tugira imigisha bituma Imana idukunda iyo twumvira ijambo ry'Imana Imana iradukunda ikaduha imigisha ikaduha amahoro ikaturinda ikaduha ibyiza Imana ibantera umugisha rero kuko gukurikira ijambo ry'Imana no kugukurikunda ikadusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye ridusaba kwirinda kwirinda gushyira ibisitaza imbere ya bene data tukirinda cyane ikindi tukiga kubabarira tukababarira tukamara umutima w'imbabazi kuko natwe turazikeneye buri wese akeneye imbabazi Imana utwigishe twigishe kubabarira urakoze Imana kubwira ijambo reka ritwubake reka ridutunge reka ritwagure rigira aho dukura naho ridushyitsa kandi icyubahiro cyose tugihe wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen, amen.